Lider. Ah, só. Beleza. Ah, né? Mamagainá de cubuté, tira. Olha, velho. É, verdade. Ei. Eu Atitis. vou bimake bishingiye yuko ntabwo tumwe nagize ntakwiye kuba uhagarara kuko ukora ariko ugakora tugakora nyine nk'abantu bagiye mu ishuri atari ubwezi bune nziza ko natwe ari umurongo twafashe nta n'ikibazo kirimo ariko ni urumva kugira ngo ibyo byose bigezweho urumva ubwo iby'amafaranga byo yari yari ngiye nyine fayinansi sapoti yanganiraga finance support yo ya mbere ya mbere cya mbere ni uko ubu nibuze siyo gukora ibintu inzego z'ubuyobozi zizi noneho habaye n'amakuru mugomba kuduha nk'uko muyaha abandi ba mbere natwe mukayaduha nyine tukagenda iyo mikoranire nicyo cya mbere ku kibazo nk'umwenegihugu icya mbere niba hari amakuru mubona inkuru abandi batarabona natwe tukayibona mu ba mbere kuko icya mbere dufite umunyamakuru ufite ikarita nyine mu byiza ibindi bindi uko twabagaho hari uko umwenegihugu watubeshaga ariko sibyo bidutunze mu buzima bwa buri munsi ndabyumva icya kabiri rero icya kabiri ni uko bimwe mu byasha twanditswe ugomba kudufasha nyine uburyo byavaho ndabyumva abantu nyine ntibabone ko turi icyago turi mu buryo bwo kubivanaho niba hari icyo kwamamaza ari icyo kugira gute natwe utwo dusoko tukatubona icyo rwose twakiganiyeho icya nyuma rero ni financial support arambwira ati rero barabiganiriye n'ibyo navugaga yabyandikaga mwebwe mutangire icya nyuma nyine cyari cy'amafaranga y'ubundi yari yabihereye ni mwe mutangire twakurikirana agacya n'umwe n'igihe gukwiye kuwukurikirana mukore nk'abantu bagiye mu ishuri munenge ntimunenge sisi mwese muri rusange munenge umuntu niba ari umuyobozi wakoze amakosa ku giti cy'uwanenge nk'uko n'ibindi binyamakuru bibikora kandi twizeye ngo umusanzu wanyu ntawe wabwiye ngo muceceke twarabumvishije nta kibazo ati kibi yari bicahaga ati nazarike mu gace ndanganirega nazarike ntabwo ikizi note ntabwo navuga ko ibintu byacitse inzi neza yuko umurongo twenda gukoreramo tugiye dutume abantu abantu basobanutse inzego zose dukore mu byafasha igihugu akamaro dufite tageti y'uko umwenegihugu ugomba kuba uko yambwiraga ati kuki umwenegihugu ufite abateleviziyo nka za tivi wacu za bitiyeni zo se zinenga ngo zinenga sisiteme yose banenga umuntu ku giti cye urabyumva rero twiteguye kubafasha kubaha sapoti kuko gukora ahandi ati muzagera mubimenya kare n'abandi nanga kumubaza ati igihugu ntabwo kibuze amafaranga ati kandi tubonamo ubwo bushobozi niyo mpamvu tubagarukaho niyo mpamvu tuba twabirinze urabyumva embora ela fosse na cerimônia do mar da cumba mano a pedra o na nenhuma cuba nenhuma boa nenhuma vai nenhuma um banho a pedra o meu vizinho não mexeu no energia aí querer tocar a mão grande dizer na ativa zo na aí que o coré mutangira o coré nem mais o coré o ribi nuni nevi saúde inga o coré ngaba não vai gerir isso vive ati tujyende rwose telefone yanjye hagize ubahungabanya hagize ugira ikintu utumenyesha ubundi mukore nk'abantu bagiye mu ishuri noneho natwe mutubaze ibiti bitwavuganye so ambwira ibya ginesi nyine uko baganiraga ginesi akababwira ambwira ibya bicaga kandi nawe waba usa nk'aho ari nawe waba nk'aya makuru urumva twabiganiraga nyine uko bicaga bamufataga bicaga se umuntu w'imyaka 60 ubwo yarambwiye nyine ngo abantu ngo yabonye abantu bandika ngo bavuga yuko ngo leta ikwiye kujya imusaba ngo bakuzane bicaga tumuzane tumukire muri imyaka 60 ati impamvu twamubwira ngo ajye aze yitabe uri kubyumva rero ati twari kugira ngo ajye ntiyirare nk'uko nari ingabire twamuhamagaraga ati ko ingabire atagihamagaza ati twari ukugira ngo
cyane cyane nyine nakomeza kuvuga ibintu biriya byose ati naho nta mutima muhurunga twaganira twese bya no kuri gakire gakire ukuntu yaje yaje nze gute se ahubwo gakire ofete urumva yaziye hari uturaka yakoraga kubera ngo hari muri winta urabyumva nyine nako nzi ko nabo nako ni telefone nako nabare yari muri winta urumva urana hari ababaga wita muri Amerika nyine meze nabi bira bicera harimo none ngo hari ahantu yakoraga singiye ku magambo mbwira umba twaganiraga hari umuntu kuganira ikintu ko bavana mu byo ariko wenda rimwe na rimwe harimo nuko ati none aho yakoraga muri winta yakoraga ahantu ku kibuga cy'umupira muri winta rero birahagarara iby'imipira ngajyamo amezi atatu mu nzu yishyuraga kandi urabizi muri Amerika igiye mu amezi atatu mu nzu yishyuraga ushobora kubona ibi niyo wabona nde mbere y'uko ujya muhindura urabanza ukishyura yayandi wari urimo so biramukomerana bimukomeranye aho kugira ngo noneho abwira padiri Nahimana ahubwo ati se bagenzi bange ko merewe nabi kirizi imeze nabi koko nari nzi yabuze ati bamubwira yuko bagiye kuyamushakira amafaranga niko Thomas Nahimana yamubwiye mubwiye ko arategereza araheba aravuga ati reba ahangaha ndaza kwandagurika ko se yakoze ajya gutakamba hafi gutakamba kuri muze nyine fenta si y'u Rwanda asobanura nyine ibyo byose nyine akavuga ati rero nta na pasiporo ufite nta cyangombwa na kintu bari kuyimuha akazi ahubwo wagenda aragenda agongesha ya pasiporo nyine Thomas Nahimana aba ikunze iyo rero ngo niyo yatumye kubona muri Nyagatare ati yo kubeshya ntabwira imbeshya ati yo gusuzuma ati yo gusuzuma ngabyo ari ntahango yaraje avunguka ndasumbuye nabi ati namufeza bundi mageragere arameze neza ati kandi ntabwo bizatinda azavamo ariko aze ari umuntu uteye icyuhagiriro nta kibazo urumva twaganiye mutuntu twinshi so ndavuga rero hari ibintu byinshi dukwiye kuba dukora hari ibintu dukwiye kuba dukora ndiko zari ese ni tuziranshiranye urabona mama mpagare reka ngo uhamagare